Katwongye tubasuze tubifuriza komeza kugubwa neza muherere hose mu bice bijye bitandukanye by'igihugu harimo murasirazuba amajyepfo mu gihe wa Kigali mu majyaruguru ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda tubaha ikaze muri amakuru y'imikino none itakini ya 12 ukwezi n'uko aganya kanga umwaka 2020 amakuru yacu y'imikino turaza kwahera mu Rwanda ndetse ku mugabane wa Afurika no ku mugabane w'i Burayi mu Rwanda nta kindi kiri kuvugwa ni ikipe ya Gasogi ni Rayon Sports ndetse sibyo nibyo gusa ni ikipe Etincelles amaze gusinyisha umutoza mushyashya ayo yose ni amakuru tujye kugarukaho ku mugabane wa Afurika kiri kuvugwa na matransfer akomeje kugenda aho makipe agiye atandukanye ndetse no ku mugabane w'i Burayi nta kindi gikomeje ni amashampiyona mu gihugu cy'Ubwongereza muri Espagne mu Butaliyani amashampiyona yakomeje reka tuza kugaruka mu makuru yacu y'imikino ku buryo burambuye amakuru y'uyu munsi mwateguriwe kandi mugiye kwagezwaho nanjye ndagije Imana Emmanuel amakuru yacu y'imikino tuyatangira mu ikipe ya Gasogi United hari tariki ya 23 z'ukwezi kwa Nyakanga ubwo ikipe ya Gasogi binyuje ku rukuta rwa Twitter ko yatangaje ko yamaze gusinyisha Intercontinental Ballistics Missile with Nuclear Ohead uwo ngo ntawe ndi bavugaga ni Emmanuel Bola Lobota bari baranje gusinyisha kwe mu ikipe ya Maniema yo mu gihugu cya Congo iyi mukinyi yari yaje mu mwaka wa mbere yifuzwa n'ikipe ya Rayon Sports aho byatangajwe ko yaje gakora igeragezwa mu ikipe ya Rayon Sports ariko akaza kuyitsindwa ibi ni byaje gutangazwa n'umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sports ari we bwana Jean Paul Nkurunziza bwatangazaga ko uyu mukinyi yaje akagora igeragezwa mu ikipe ya Rayon Sports ariko akaza kuyitsindwa ntago byarangiriye aho ngaho ikipe ya Gasogi United yaje kumva amakuru yagiye yisumira avuga ko ikipe ya Rayon Sports yaraje kongera kumvikana n'uyu mukinyi Emmanuel Bola Lobota ariko umuyobozi w'ikipe ya Gasogi United bwana Kakoza Nkuriza Charles KNC yaje kwangirikira ubuyobozi bwa Ferwafa abugaragariza amakosa akomeye ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bwari muri bukora abugaragariza ko ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports buri gusinyisha abakinnyi b'ikipe ya Gasogi United nyamara mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko kuko yatangaje ko abakinnyi ari bafitanzwe cyangwa se bafite kontra mu ikipe ya Gasogi United sibyo gusa umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports nawe ntago byahagarariye aho ngaho nyuma yuko bari byari byagaragara yuko mu minsi ya mbere bari bamaze kwiyunga nyuma y'amagambo menshi yari yatangajwe ndetse baza gushyanze ifoto bari gusangira bivuga ko wenda baza abantu batangiye kwibaza ko ibintu byaba byasuye mu buryo umwana wongeye kuba mwiza abandi bakibaza ko ishobora kuba ari business hano bagaba bari gukina ariko se ikibazo njyango namwe muze kugira ngo muze kudusuza no muri comment zanyu ni ikibazo kigira kiti ese uko ubibona bino bintu hano bagaba barimo ni business cyangwa n'umwuka mu buri gutangazwa cyangwa se uri kuvugwa hagati yabaga uko ari babiri aribo bwana Kakoza Nkuriza Charles ndetse na bwana Munyakazi Sadat president w'ikipe ya Rayon Sports nyuma y'ibyo ngibyo nyuma yo kumuyobaza ikipe ya Gasogi KNC yaramaze gutwandikira ubuyobozi bwa Ferwafa abugaragariza ko ikipe ya Rayon Sports gusinyisha abakinnyi b'ikipe ya Gasogi United mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko kandi bitangazwa ko abo bakinnyi yari afite kontra mu ikipe ya Gasogi United cyangwa se bamwe bararanje no gusinya amasezerano mu ikipe ya Gasogi United bwana Sadat Munyakazi abinyuje ku rukuta rwe rwa Twitter yaje gutangaza ko umusore cyangwa se umukinnyi Emmanuel Bola Lobota nta kipe nimwe mu Rwanda yageze yumvikana nayo kuko yatangaje ko nta international zijyanye n'ibintu byose bya transfer iramuzana mu Rwanda kubagira indi kipe yumvikana nayo. Benyuza ku mibazi wa Maniema yo mu gihugu cya Congo mu kigano kera yagiranye na mugenzi wacu Shadow Dukuze kuwo kuri Royal FM yabatangaje ko nta kipe nimwe yo mu Rwanda ikipe ya Maniema irumvikana nayo. Cyangwa se barajyana na amasezerano kwa babahereza Emmanuel Bola Lobota. Kibutse ko Intercontinental Ballistics Missile with Nuclear Ohead yagiranyijwe n'igisasu kitemewe no kwa cyakoreshwa mu ntambara uyu musore Emmanuel Bola Lobota iki gisasu akaba ari kingi kimuri kubona hanga imbere yanyu byagiranyijwe nacyo ariko Kenneth aze kwita amazina bas nange nzamubwira azanye itizina rero twese reka tuyanga amaso turaho bizarangira turese uyu mukinnyi champion itaha cyangwa se umwaka utaha imikino azakina ikipe ya Gasogi United azakina ikipe ya Rayon Sports mureke twese tubihanga amaso turebe koko bajya bavuga ngo ababurana ari babiri mwabayigiza nkana tuzarebuza abayigiza nkana koko ariko nanone nkibiza batungure bigaragara ko abantu bagaba koko ari business bakinaga cyangwa se nanone nabyo birashoboka tukaba twasanga koko ari nk'umwuka mubi uri kurangwa muri bantu bagabo muri iyi minsi kuko turahamye neza ko mu gihe kingana n'amezi atatu yose ashize nta kindi kiri kuvuga mu Rwanda nta kindi sibyo ikipe ya Rayon Sports sibyo ikipe ya Gasogi United ku ruhande rwanjye nkambona ko ikipe ya Gasogi
isho akwarungukiye cyane ku ikipe ya Rayon Sports bijyanye na marketing iri hano hanze, bijyanye no kwamamaza, bijyanye no mu bikorwa kubimenyekanisha, ari nabyo bishobora kuba bikura abafatanya bikorwa mu ikipe ya Gasogi United. Ikira cyari igitego cy'umutwe umusaza cyangwa se umuyobozi bwana KNC yaba yaratsinze Munyakasadat cyangwa se ugasanga ni n'intu washobora kuba warumvikanye mu buryo bujyanye na business mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Gusa twese icyo twifuza ni champion ikomeye, ni ukuri amakipe mu Rwanda akomeye, ni ukwifuza kuzara umupira uryoheje ijisho. Apana mwe byo kujya muri stade twese tugasoka twinuwa ko nta mupira twabonye, ahubwo tugize amahirwe nabandi president bose bandi makipe baba nk'aba ngaba bakamamaza amakipe yabo, bakava mu bitabo, bakava muri za biro zabo, bagasoka ku kibuga umupira ugakinwa hakungeri zose kugira ngo bikure nabo banyamahanga bose baze mu Rwanda bakine cyangwa se bashone imari muri amakipe. Tuzaryerwe na championa, turyerwe ku ngeri zose umupira mwiza, abafana bongera garuka ku bibuga bongera binjoying cyangwa se bongera bagira amaranga mutima y'umupira nyarwanda. Kuko twese ubu amaso twahanze imagano ku mugana y'Uburayi, turaba championa bongeza English Backwards Premier League, turareba La Liga Santander, turareba Italian Serie A cyangwa se na za Bundesliga zose na France nizo mu France zose za Ligue 1 zose turazireba. Tugomba turaryohewe ariko nyamara tukirengagiza iby'iwacu. Kuri rwangiwe nakwifuza cyangwa se nkasaba abayobozi bose b'amakipe ko bagurukira icyarimwe bagashaka abafatanya bikorwa mu kubaka amakipe yanyu mu ngeri zose, abakinnyi bakabonera ibyo babonera ku gihe, abatoza akabibonera ku gihe, mugashimisha abafana banyu ndetse mukanabakoresha kugira ngo dukomeze turyoherwe na shampiyona byibuze y'2022-2023. Twese nicyo twifuza nk'abakunzi b'umupira, abakunzi ba siporo nicyo twakwifuza. Ubundi kibazo cyanjye kiragira kiti muze no kugidusubiza muri comments zanyu, ese byo bwana KNC arimo na Sadate Munyakazi murayifata nka business cyangwa murayifata nk'aho ari umwuka mubi uri kurangwa muri ibi ngibi? Ikipe ya Gasogi United kandi saya makuru gusa bavugwamo hari n'ibintu byinshi bya nama transfer, dore ko ari ikipe iri kwiyubaka kugira ngo izabashe guhangana ku ruhando nyarwanda se cyangwa ku ruhando mpuzamahanga, kuko ni ikipe ubona ko ifite ejo heza, kuko ifite umuyobozi w'umukunzi wa siporo, umukunzi w'umupira w'amaguru, ndetse ubyumva cyane akari kubaka ikipe rero mu buryo bujye butandukanye, mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, haba kuri kote financiere cyangwa se kuri kote tekinike, ndetse akaba mpamya neza ko ari nayo kipe ishobora kuba mu Rwanda mu gihe kingana n'umwaka umwe imaze. Yaragaragaje kudatinya guhangana mu buryo bwose bushoboka, cyane ko ifite n'abafatanyabikorwa benshi, ndetse abakinnyi bakabonera ibyabo ku gihe nk'uko byatangajwe. Tubutse ko ari nayo kipe bwa mbere abanje guhakana cyangwa se kwamaganira kuri ibintu bijyanye no gushya abakinnyi muri tekinike, muri shamashi tekinike mu gihe cya COVID-19 cyangwa se mu gihe cya lockdown, kuko niyo kipe bivugwa ko ishobora kuba yarabaganyije byibuze ikabakata mu gice kingana na 50% nayo igasigana 50% ibyo bahabwaga, bagasigara bagabwa kimwe cya kabiri cy'amafaranga bafataga. Iyo kipe ya Gasogi United rero amakuru yandi ari kwivugwamo na transfer ni Rutahizamu yakuye mu ikipe ya Espoir FC yo mu karere ka Rusizi cyangwa se hakurya y'ishyamba rya Nyungwe nk'uko amwe bajya byita, witwa Nkunzimana Sad. Uyu musore rero ikipe ya Gasogi United ikaranje kumusinyisha ku munsi waje nibwo byagiye hanze, nibwo inkuru zatangiye kujya hanze, ikaba ikipe ya Gasogi United iri kwibuka ku mpande zombi, ku mpande zose zishoboka. Aya nacyo twakwifuriza amakipe yose kujya unyaboneka, tubinginga nk'abakunzi ba siporo, abakunzi b'umupira w'amaguru, turifuza kuzareba shampiyona iryoshye y'umwaka wa 2022 mu 2021 biteganyijwe ko iyi shampiyona ishobora kuzatangira mu kwezi kwa 9 ariko imyitozo ikagarukaho mbere byibuze nko mu kwezi kwa 8. Ibyo byose ni ibintu byo gushya mu bikorwa cyangwa se byo kureba, tugategereza tukareba uburyo bizarangira bitewe n'uburyo iki cyorezo cya coronavirus nacyo cyugarije isi kizarangira. Icyo twifuza ni ukuzabona amakipe akeye, amakipe akina neza, shampiyona y'u Rwanda ikomeye, bigatuma n'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ikomera nyaboneka, abafana kongera kagaruka ku bibuga nabyo tubona basaba mugaruke ku bibuga mushyigikira ikipe y'igihugu, mushyigikire n'amakipe yanyu y'amaclub ndetse munatere n'inkunga kugira ngo akomere ku mpande zombi. Icyo nicyo twifuza rero nk'abakunzi b'umupira w'amaguru, nk'abakunzi ba siporo, mudufashe rwose kandi natwe tubigiyemo uruhare, dukomeze no gukorana neza
kugira ngo amakipe yacu akomere ku mpande zose. Turi tuyakomereje mu ikipe Rayon Sports ku munsi w'ejo tariki ya 11 kwezi kwa Nyakanga umwaka w'2020. Imbwa ikipe ya Rayon Sports yashyize hanze urutonde rw'ama fan club yemewe kugira ngo bitazayiteza ikibazo, kuko buri fan club yemerewe gutanga umusanzu byibuze buri kwezi. Izi fan club rero urutonde rwazo yasohoye ni fan club zijya muri 32 ikarizo fan club zemewe. Haje kuzamo impinduka cyangwa se reka tubanze turebe urutonde, ubundi turebe niyo mpinduka zabaye mu rutonde rw'ama fan club, kuko harimo fan club imwe itari kugaragaramo kandi ari fan club inakomeye isanzwe inatanga byibuze cyangwa se umusanzu ku kwezi ibihumbi byibuze 600. Iyo fan club tuje turebere hamwe ese ibyo bimeze bite, umuyobozi wayo yagize icyo abivugaho. Reka tubanze turebe urutonde rw'ama fan club Rayon Sports yatangaje ko yemewe. Fan club ya mbere ni yitwa Ururembo, ikaba ariyo bita Diaspora Fan Club. Fan club ya kabiri ni Rayon Sports Super Fans. Ya gatatu ni Ijwi ry'Abareyo Fan Club, Gisaka Fan Club, Gikundira Iwacu Nyamagabe Fan Club, Winning Team Fan Club, Kinyaga Fan Club, The Brave Sky Fan Club, ndetse na New Vision Fan Club, Kivuburu Fan Club, Isiwa Fan Club, Intwari Fan Club, Ubumwe bw'Abareyo Fan Club, Ruhango Fan Club, Isaro Fan Club, Gikundiro Senior Fan Club, Friends Fan Club, Smart Brew Fan Club, Trust Supporters Fan Club, The Vet Fan Club, Gikundiro Forever Fan Club, Dina Fan Club, TBW Fan Club, Ijwi ry'Abareyo Senior Fan Club, Gikundiro Rovers Fan Club, The Brave Family Fan Club, Rubavu Fan Club, Bugarama Girusizi birumvikana Fan Club, Inyambo Inyagatare Fan Club, Gikundiro yacu Fan Club, Rayon Sports Family Fan Club, hakazamo na Fan Club nshyashya yitwa Dream Unity Fan Club. Iyi Fan Club rero inkomoko yayo biratangazwa ko nk'uko umuyobozi wahoze ari umuyobozi wa Fan Club ya Match Generation itari no kugaragara kuri no rutonde nk'uko yabitangarije kimwe mu bitangazamakuru byanga mu Rwanda. Yatangaje ko Fan Club ya Match Generation yamaze gucikamo ibice, yari isanzwe ubundi ifite ama unit 10 ariko biratangazwa ko hari ama unit 2 yayiyomoyeho ajya ku ruhande ashinga iyi Fan Club yindi shyashya yitwa Dream Unity Fan Club, ikaba ariko Fan Club nshyashya Rayon Sports yaje igata yuzuza Fan Club ya 32. Mu magambo yagize ati hari unit 2 mu 10 dusanganywe zamaze kwiyomora bashinga yitwa Dream Unity ishyirwa ku rutonde rwasohowe. Iyo rero ikaba ariyo Fan Club nshyashya mu gihe Match Generation yashoboye kuba yatanga byibuze umusanzu 600 ku kwezi itabashije kubikiri cyangwa se ibarirwa mu mafan club ya Rayon Sports. Ariko bikaba bitangazwa ko igihe Fan Club itari gutanga umusanzu mu gihe kingana n'amezi 3 ibihagaritswe, hanyuma ikazagaruka nuko yamaze kwerekana ikishyura bya birarane by'amezi 3 imaze idatanga, hanyuma igahita itanga n'umusanzu uko kwezi kwa kugezwemo. Ngo ibyo bivugwa mu ikipe Rayon Sports, ngo ayo makuru avugwa mu ikipe Rayon Sports. Si nibyo gusa kandi tukiri mu ikipe Rayon Sports tutarayivaho, indi nkuru irimo isa nkaho yaje ari breaking news mu ikipe Rayon Sports ni uko akanama nkemuramaka cyangwa se akanama ka gashinzwe discipline mu ishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa kamaze gutegeka ikipe Rayon Sports ko igomba kwishyura umukinnyi Runanira Amza 350,000, aho kwa 18,000,000 nk'uko uyu mukinnyi yazifuzaga. Akaba yari yatanze ikirego bijyanye n'uko uburyo ngo yari yirukanywemo bitunyanyijwe n'amategeko cyangwa se yamwirukanye mu buryo bunyanyije n'amategeko. Ariko ibi byose rero akanama nkemuramaka cyangwa se akanama gashinzwe imyitwarire mu ishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa kabiteye shot gategeka ikipe ya Rayon Sports kwishyura uyu musore 600,650 by'amafaranga y'u Rwanda. Tutse ko kwa 18 Kamena nibwo akanama nkemuramaka ka Ferwafa kawuje impande zombi nyuma y'uko Runanira Amza wari uhagarariwe na Maitre Uwineza Neema atanze ikirego kwa kabiri Kamena asaba kwishyurwa 18,400,000
arimo kubera kwirukanwa myanjije n'amategeko umushara w'ameza biratahawe uduhimbaza musiki tw'imikino ibiri n'igihembo cya avoka cyangwa batabisobanukiwe neza avoka n'umwungana mu bijyanye n'amategeko cyangwa se umwunganize mu bijyanye n'amategeko muri urwo rubanza kandi Maitre Uwineza yavuze ko yonani namuze asibye imyitozo ya Rayon Sport kubera ko yari yaravunikiye mu myitozo y'ikipe y'abato yari yaroherejwemo ariko siwe gusa kuko ngo yarahagarariye iruhande rwa Ronani Ramuza mu gihe kurandi rwa Rayon Sport wari urimo abahagarariye n'undi umuyobozi wabo bwana Munyamakazi Sadat akaba na perezida cyangwa se wabita le président et le représentant légal de l'association Rayon Sport nkuko yabitangaje rero yavuze ko cyangwa se mu magambo yaravuze ati uyu mukinnyi yafatiwe ibihano akoherezwa kwitozanya n'ikipe y'abato ya Rayon Sport nyuma yo kwitwara nabi ndetse imyitwarire ntihinduke ndetse akanga gutanga ibisobanuro yasabwe ku wa 13 Gashyantare Munyakazi Sadat yasabye abagize akanama nkemurampaka kubanza kubaza ababishinzwe niba imishahara n'uduhimbaza musiki umukinnyi asaba atarabihawe koko ndetse nyuma avuga ko atabihawe ariko avuga ko uduhimbaza musiki atari 75,000 nkuko Runana yabivuze ahubwo ari 50,000 kuko buri mukino ubarirwa 25,000 nkuko biri mu masezerano mu gufata umwanzuro kuwa kabiri Nyakanga akanama nkemurampaka ka Ferwafa kanzuye ko amafaranga y'amezi ane Runanira amuza yishyuzaga ndetse mu gufata umwanzuro kuwa kabiri Nyakanga akanama nkemurampaka ka Ferwafa kanzuye ko amafaranga y'amezi 40 Runanira amuza yishyuzaga ndetse n'igihembo cya avoka cyangwa se umuhagayo cyangwa se umwunganize mu bijyanye n'amategeko nta gaciro bifite ahubwo Rayon Sport izamwishyura imishahara y'amezi abiri Mutarama ndetse na Gashyantare ingana n'ibihumbi 600 kongeraho 50,000 kongeraho se cyangwa se ayo mafaranga ndarengaho ku 600 akaba ariyo zuzuza 350,000 aka kanama kategetse ikipe Rayon Sport kuba kamwishyura aka kanama kanzuye ko kandi uyu mukinnyi agomba kuzabona umushahara we wuzuye kuko icyemezo cya Rayon Sport cyo kumukata 1/3 nta shingiro gifite hakurikijwe amasezerano impande zombi zagiranye tariki ya 16 Kamena mu mwaka wa 2019 nibwo uyu mukinnyi yasinye muri Rayon Sport avuye muri Marine FC y'Urubavu cyangwa se abita mu Brésilien hanyuma tariki ya 25 Gashyantare mu mwaka wa 2020 nibwo Rayon Sport yamusezereye Runani Ramuza yavuye muri Marine aza muri Rayon Sport tariki ya 6 Gushyingo mu mwaka wa 2019 ubwo Rayon Sport yanyagiraga Marine FC ibitego 6-1 Runani Ramuza yakinaga umukino we wa mbere abanjemo mu ikipe ya Rayon Sport ngayo nguko ngayavugwa muri Rayon Sport yanyu mukunda cyangwa se abanyarwanda twese dukunda kuko nakeka bakunze umupira w'amaguru bose bakunda kwifuza cyangwa se bifuza guhora babona ikipe Rayon Sport ikomeye ndetse itarimo ibibazo ibijyanye n'imishahara ibijyanye no kwigumura kw'abakinnyi ibijyanye n'ubwenge discipline ibijyanye no kutumvikana nicyo twese abanyarwanda twese tuba twifuza nk'ikipe ya rubanda twifuza kubona Rayon Sport ikakomera APR ikakomera Kiyovu ikakomera Mukura ikakomera n'izo za gasogi zizamutse ejo bundi zigakomera na za Heroes zose zigakomera tukazabona shampiyona iryoshye iryoheye ijisho nk'abanyarwanda twese nicyo twakwifuza kwa twabona muri shampiyona y'umwaka utaha nk'uko nkomeza kuyisubiramo y'umwaka wa 2020/2021 Ikipe makuru yo mu Rwanda kandi reka tunyarukire no mu ikipe ya Tenseri yamaze kwemeza umutoza w'umwongereza ariwe witwa Karl Mushawn Seribi nk'umutoza mushya w'ikipe Karl rero akaba yasabwe byibuze kugeza ikipe ya Tenseri mu makipe ane ya mbere ubwo byumvikana ko ikipe ya Tenseri mu nshingano cyangwa bamuhaye mu byamusabye ku mwaka utaha shampiyona byibuze uyu mutoza agomba kugerageza akaba yazana cyangwa se yafashe ikipe ya Tenseri kubaza mu makipe ane ya shampiyona birashoboka ntibishoboka ngiye ku giti cyanjye ndakeka ko ubuyobozi ni gukora ibibureba umutoza agakora ibye abakinnyi bagakora ibyabo nta mananiza ajemo byose birashoboka byose ni ubushake nawe naho twifuza kuzabona nyine iyo shampiyona ikomeye nuko aya makipe yose azaba akomeye nicyo twifuza rero nk'abakunzi b'umupira w'amaguru. Kuri mu Rwanda kandi ishyamwe ry'umupira w'amaguru ryamaze kwerekana se cyangwa se abari kuri liste y'abashobora kuzatoranywa cyangwa se abari guhatanira
kuza bamwe kuzaba ba directeur technique ba manager ba academy bivuga ko kazaba ari aka Paris Saint-Germain kazubakwa ihuye cyangwa se kazaba gakorera ihuye muri aba ngaba rero bari kuvugwa general manager finalist cyangwa se abageze bwa nyuma banyuma ari guhatanira uyu mwanya wo kuba manager wa manager w'intuza wa academy harimo Raymond babana neza ndetse na Tonas Ndanguza hanyuma ku mwanya wa director technique hariho Inosa Seninga ndetse na Jimmy Mulisa bose n'abatoza twibuka ko bafite ibigwi mu Rwanda baze bafite impano zo kuzamura abakinnyi bakiri batoya akayabane n'amahirwe rero umwe muri abangaramutse bonye uyu mwanya ndakekaho tukoramo neza ku buryo byibuze byazafasha nabo bana bazanzwe bazamukira hano mu Rwanda cyangwa se bazamuye bakazamura n'izindi mpano bakazamukira muri academy k'ikipe ya Paris Saint-Germain nyuma yo kujyana amasezerano n'u Rwanda visit Rwanda ibintu biri kujya ku murongo twizere ko mu myaka iri imbere byibuze tuzabasha kubona abakinnyi b'abanyarwanda ari gukina mu gihugu cy'u Faransa cyangwa se ari gukina mu ikipe ya Paris Saint-Germain hanyuma ku mwanya w'ubutoza ntago hari abantu bakeya hari abantu benshi kandi binararibonye hariho uwitwa Jamila Dushimimana ndetse na David Rumanzi Arembabazi Bonaventure Ntakirutimana Serafine Umunyana ndetse na Mohamed Nonde ndetse n'uhazara umutoza w'ikipe ya Kigali y'abakobwa ariwe Grace nyina w'umuntu aho bose rero nibo bashyizwe cyangwa se bari shortlisted kuba babona ako kazi muri ako academic ikipe ya Paris Saint-Germain nkuko byatangajwe na Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ariyo Ferwafa yamaze gusohora urwo rutonde sibyo gusa kandi tukiri muri Ferwafa mu minsi ishize nibwo yagaragaje ko ibiciro byo gukorera amalisanse kujyanye no gutoza byiyongereye byariyongereye nkuko yari yabitangaje nubwo abantu bamwe bagiye babyakira mu buryo bugiye butandukanye abandi bakabyakira mu buryo bwabo ariko yatangaje ko amafaranga yo gukorera amalisanse ku ruhande rw'abatoza yiyongereye amakuru ya kimikino tureka tuyakomereze ku mugana wa Afurika nta kindi gikuhavugwa na amatransfer ariko reka tuyahere mu gihugu cya Kenya umuherwe w'ikipe ya Zito FC ariwe bwana Ricardo Badoa yamaze gushyira amafaranga angana n'ibihumbi 190 by'amadolari y'Amanyamerika ku muntu uwo ari we wese uzagaragaza abagize uruhare cyangwa se muri match fixing muri football yo muri Kenya cyangwa se muri championnat y'igihugu cya Kenya ubwo niba nawe wumva hari umuntu wabuze ushaka gutsindira amadolari wamugaragaza da dore wabukize ukiri na muto cyangwa se bikagufasha no kuba nawe wakwiteza imbere niyo yashyo sibyo gusa kuvuga ku mugabane wa Afurika nuko umukinnyi w'umunyatuniziya ariwe Galen Chalali yamaze kwerekeza mu ikipe Esperance de Tunis yo mu gihugu n'ubundi cya Tunisia nyuma yuko atabasha kumvikana n'ikipe yo mu gihugu cya Turkiya ku bijyanye n'amafaranga bamuhaga cyangwa se yananiwe gushya mu nshingano cyangwa se kubahiriza amasezerano bagiranye ajyanye n'umushahara bari bamugeneye umukinnyi ajya mu ikipe Esperance de Tunis ari nka free agent cyangwa se ari umukinnyi udafite amasezerano ikipe iyo ariyo yose haba ku mugabane wa Afurika ndetse no ku mugabane w'i Burayi amakuru ya cumi kino reka tuve hano ku mugabane wa Afurika gato twerekeza no ku mugabane w'i Burayi za shampiyona zakomeje mu gihugu cy'Ubwongereza barakinye ku munsi w'ejo uyu munsi shampiyona yakomeje ndetse yaza no gukomeza no mu masaha ari imbere dore ku munsi w'ejo rero ikipe ya Norwich City ejo yatsinzwe n'ikipe ya West Ham United bitego 4 ku busa bitatuma ikipe ya Norwich City bidasubirwaho bitavuguruzwa itimanuka mu cyiciro cya kabiri cyo mu gihugu cy'Ubwongereza cyangwa se muri English Backers Premier League ikipe ya West Ham nkuko nayo yatsinze Norwich bitego 4 ku busa Watford itsinda Newcastle United bitego 2 kuri 1 Liverpool inganya n'ikipe ya Burnley bitego 1 kuri 1 Sheffield United itsinda cyangwa se inabakubita babaza ikipe ya Chelsea yitsinda ibitego 3 ku busa byase binatuma ikipe ya Chelsea ijya nitakaza amahirwe yo kuba yaza mu makipe ane ya mbere nkuko yari guhatanira umwanya wa kane cyangwa se wa gatatu uzatuma yerekeza mu mikino ya UEFA Champions League siyo mikino gusa yari ibaye kuko ikipe ya Manchester yihananyirije itababariye ikipe ya Brighton and Hove Albion igikubita ibitego 5 ku busa
sibyo gusa kandi umucyaga se uri kuvuga mu gihugu cy'Ubwongereza kuko no kuri uyu munsi imikino yari yakomeje cyangwa se shampiyona yari yakomeje de ku ikipe ya Wolverhampton Wanderers yatsinze ikipe ya Everton ibitego bitatu ku busa hanyuma ku isaha saa kumi n'imwe n'igice ikipe ya Tottenham Hotspur iraza gukina ikipe ya Arsenal umukino mwiza kuba ukomeye cyane ukomeye wongeye tube ngo ukomeye dore ko umutoza Mourinho mu minsi ishize ari bwatangaje ko mu makipe atamuseka ikipe ya Arsenal nayo irimo kuko abatangaje ko ari kumwe kuri uyu munsi ku cyumweru ni umukino utagomba gucikwa cyangwa se nizera ko muri buza kuryoherwa nayo hanyuma ikipe ya AFC Bayern Munich iraza gukina n'ikipe ya Leicester City ku isaha y'isaa 2 amakuru yacu rero katuherekeza mu gihugu cy'Ubutaliyani mu Butaliyani nta kindi kiri kwavugwa n'ubundi nama shampiyona nayo yateganyijwe cyangwa se imwe mu mikino yanabaye nk'ikipe ya Sassuolo yatsinze arazi ibitego 2-1 ikipe ya AS Roma itsinda 3 ku busa ikipe ya Brescia ndetse Juventus inganya na Atalanta ibitego 2-2 harimo igitego cy'umusore Cristiano Ronaldo byahise bituma byibuze ari we mukinnyi wa mbere ubashe gutsinda ndetse atanga na assist mu mikino 28 yikurikiranye uyu musore rero akomeje kugenanika uduhigo tugiye dutandukanye mu gihugu cy'Utaliyani ariko no kuri uyu munsi shampiyona za gukomeza ikipe ya Genoa iraza gukina n'ikipe ya Spal ku isaha saa 11:15 saa 8 n'igice Cagliari yakina na RS ndetse Fiorentina iza gukina na RS Verona Parma Calcio iza gukina na Bologna Udinese ikina na Sampdoria Napoli ikina n'ikipe ya AS Milan ku isaha saa 3:45 naho mu gihugu cya Espagne na makipe abiri akomeje gutanira umwanya wa mbere cyangwa se igikombe FC Barcelona ikipe yari ya Real Madrid. Osasuna yatsinze 2-1 ikipe ya Celta Vigo, Real Valladolid itsindwa na FC Barcelona igitego kimwe ku busa. Ndetse Atletico Madrid itsinda Real Betis igitego kimwe ku busa. Kuri uyu munsi ikipe ya Espanyol yakira Eibar, Levante iza gukina na Atletico Bilbao, Leganes iza gukina na Sevilla na Valencia, hanyuma ikipe ya Sevilla ku isaha y'isaa 4 iza gukina n'ikipe ya Mallorca. Reka amakuru yacu y'imikino yose tuyasoreze kuri aya makuru. Tubashimiye mwese mukomeje kubana natwe mukomeze kandi mubane natwe gahunda za eSports TV Rwanda zirakomeje amakuru yacu y'imikino reka tuyakomereze mu makuru ya transfer ari kugenda avugwa hirya no hino dore ko ibihuha byatangiye kuvugwa mu nkuru ya dukesha Daily Star iratangaza ko ikipe ya Manchester United n'ikipe ya Fiorentina byaba biri kumvikana cyangwa se kureba uburyo barangizanye amasezerano cyangwa se ba ikipe ya Manchester yagura umusore wa w'ikipe ya Fiorentina witwa Federico Chiesa mu gihe cyangwa se ku mafaranga angana n'amapaundi 1000 cyangwa se miliyoni 60 z'amafaranga y'Abongereza. Uyu musore usanzwe ufite imyaka 22 yakinaga ikipe ya Fiorentina. Hanyuma mu ikipe ya Manchester United umusore Paul Rabir Pogba nyuma yo gutsinda ibitego bigera mu bitego 3 ku busa ejo bundi nibwo umusore yaje kujya muri interview atangaza ko noneho buha bigeze yishimiye ko ari gukina n'umusore Fernandes akatangaza ko yize neza kandi ko bazakomeza gukina neza kandi ikipe izagira kuri byinshi yifuza kuba yageraho ndetse bakakonya gushimisha abafana babo yatangaje ko yishimye rero nta kibazo afite bikabigaragara ko uyu musore ashobora kuba yakongera kureshywa akongera amasezerano mu ikipe ya Manchester United cyangwa se the Reds the Vos amashitani atukura mu ikipe ya Arsenal nkuko biri kugaragara ku bitangazamakuru imwe na imwe iri kugenda bitangazwa ko ikipe ya Arsenal yifuza ko cyangwa se yifuza umukinnyi ukina ikipe ya Atletico Madrid w'umunyagana ari we Thomas Partey uyu musore rero ikipe ya Arsenal ikaba iri kumwifuza kugira ngo aze ko yabafasha gukomeza mediane y'ikipe ya Arsenal na ikipe ya Liverpool binyuze ku rukuta rwa Twitter yamaze gutangaza ko umusore witwa Ben Winterbottom yamaze kongera amasezerano muri iyi kipe ya Liverpool nyuma cyangwa se mu gihe kingana n'ibyumweru 19 amakuru yacu y'imikino reka tuyasoze zangaha amakuru yacu nakagaruka mukomeze mu mwane natwe twiza ko mukomeje kwirinda icyorezo cya coronavirus mwubahiriza amategeko n'amabwiriza leta igende bashyiraho murakoze namakuru mwagejwe nangema.